Mana nje imbere yawe zanye umutima utuje ku byiza wankoreye ngahomba hafi Omana byose niwe mbikesha Amen Urukundo rw'Imana ni rurerure cyane narubonye mu bibazo ndemerewe rw'agahinda kari kanyishe muzu ubona tatira ubona bibwira abantu bose bamaze kunyanga nta nshuti nsigaranye ubuzima wankuye mo mwami reka ngushime bwari bugoye amagereza menshi Tabara, vamos a hacer esa mierda.